icyubahiro byanyu n'ubwicaro ho muri mwajejuru mukadufasha tugashimira Imana mu ndirimbo ya 45 mu gushimwa mu gakiza ivuga ngo iby'Imana ikora biradutangaza nta n'uwamenya uko biri ni Imana ikiranuka muri byose. Reka mudufashe mutwe abantu mubegereze mikrofone dufatanye turirimbe indirimbo ya 45 ivuga ngo iby'Imana ikora biradutangaza. ariko Imana yari ibizi iravuga ngo nzigenda bikorera icyakora iduha imbaraga zo kuyitegereza igiye kuduha isanga natwe duteze amaboko turakiriye iduha umwana w'umuhungu Imana ishimwe. Reka na madamu bashime muri make. Haleluya. Imana yakoreye ibintu n'ibitangaza biba birandenze, aho
aho natekerezaga ko urupfu rwanjye ruri kurinda yarandengeye nihimbazwe. Ubwo nabyinaga hano mu rusengero nabyinaga ndi kwiyeza ko nabonaga ubuzima bwanjye bugiye kugira, ariko yarandengeye. Mwana ashimira n'abantu badusengeye. Muri make abantu inshuti zanjye duhagararanye hano, si uko mwese mutari inshuti, ariko bambaye hafi. Igihe natsamuraga barambwiraga ngo urakire, humura turi kumwe. Ndashimira pasiteri wacu cyumweru nagiyemo ku bitaro, yari yaje mu rugo ariko wa gatanu aransengera. Naramubwiye ngo ubwo haje hirya abatambyi ubwo ngiye kubyara. Ndamushimiye ni ukuri, nawe Imana imuhe imigisha, kandi turabashimiye mwese muri rusange mwadusengeye. Imana ibahe imigisha myinshi, murakoze. Haleluya! Haleluya! Tunejejwe n'Imana mu mutima. Ubwo byari bikomeye, Imana yabihinduye byoroshye. Ku rugamba twarabibonye, aho twari dushiritse kumva ubwoba buje, Imana ikadukomeza. Nshimira Imana ko yaduhaye umwana muzima na nyina tukamubona ari muzima. Icyo kintu nicyo kinejeje. Ndagira ngo nyuma abantu barangije kuvuga mumfashe, ababyeyi bamfashe, bakoma amashyi. Umuntu uzi kubyina abyine, uzi gukoma amashyi urabona ijosi namubwire Yesu abaho. Amen. Amen. Haracyari ibyiringiro, haracyari ibyiringiro. Ntituzapfa ubwo tuzarama, tuzareba ubwiza bwe. Haleluya. Amen. Ndashima Imana cyane kubw'uyu munsi, kubw'umwana w'umuntu. Ntabwo twatekerezaga ko uyu munsi uzabaho. Amen. Muja w'Imana yanyuze mu bikomeye byinshi ndabizi, ariko ibindi hari ibyo ntazi. Amen. Ndashima Imana rero kuko Imana yemeye ko uyu munsi ubaho. Amen. Mu gihe byari bikomeye, ndetse abantu benshi bari bazi ngo byacaye byanyura mu zihe nzira. Amen. Ariko ndashima Imana kuko uyu munsi Imana yiremeye amashimwe. Izina ry'Imana yacu nirihimbaza. Ndashima Imana kubw'uyu mwana Imana yaduhaye. Byanyuze mu bikomeye byinshi biruhije, ntabwo twamugira aha ngaha ngo tubirangize, ariko ndashima Imana kuko yaduhaye umwana muzima, ikaduha mama we ari muzima. Amen. Imana ishizwe hejuru. Byaturenze tuvuze iby'imirimo n'ibitangaza by'Imana bwaca bubwira. Izina ry'Imana yacu nirihabwe icyubahiro. Haleluya. Imana nishimwe. Turashima Imana, byari bikomeye, bavuze byinshi, gusa Uwiteka ni ubizi aho igejeje ikora tuba twishimiye. Gusa tubivuze bwakwira bugati, Imana tuyihaye icyubahiro. Gusa nk'uko babivuze turakoma amashyi, ababyina babyine, gusa buri wese uko ashobojwe aba ariko akora. Murakoze. Imana imugishe. Icyubahiro